uriya batsinze hariya ni umujura ni umujura ahubwo yarafite inkota yarafite icyuma Mu masaha 9 zikira saa 10 z'igitondo cyo kuri uwa gatandatu nibwo mu mudugudu wasangwa mu kagari ka Kabeza mu murenge wa Muhima humvikanye amasasu bivugwa ko yarashwe umusore ukekwaho kuba yari mu itsinda ry'abajura bakunze kugaragara bambura abaturage rimwe na rimwe bakanabatera ibyuma Abaturage TV na Radio 1 byasanze aho uyu musore yarasiwe ni bamwe mu bagizweho ingaruka z'urugomo bakorewe n'abantu ubwo yabaga ashaka kubambura bavuga ko uyu warashwe yari kumwe na bagenzi be batatu n'ubundi ngo bavuye kwiba ari nabwo inzego z'umutekano zarasaga mu umwe muri bagahita hasiga ubuzima uriya batsinze hariya ni umujura ahubwo yarafite inkota yarafite icyuma tekeze nko kugira ngo ujye gukorera igihumbi cyangwa ibihumbi bibiri babikuzize uri gutaha wigurura utuntu two kujya kurarira bakwambure banakwice uru rutekirwanje Debo kuntu rwabaye nibo baruvunye banyambura iyo telefone nanze kuyirekura kandi abaturage binubwo niko bimeze nibumva ugonga nta ura gutabara kuko aravuga ati abamwishe nange n'inzoka baranyica nuko ugasanga abantu bararenganye gutyo bamurase ngo bavuye kwiba mu muke barabirukangana umwe bamurasiranga abandi batatu baracika kwa rundi mugabo ahangaje ejo bonde bamenaguye ikibi cyose baracyobora nanjye ubwanjye iri jisho fite ahangaha nibo babinkoreye baraje banigagurira umuntu hano bamaze kumunigagura ubwo turahurura tumaze guhurura dusanga aryamye harimo arava aravirirana amaraso amaze kuvirirana amaraso rero ubwo bahise bagenda nkinguye ku marembo nibwo nakubitanye nabo bahita bankubita ikibuye hano mu mutwe bagaragaza ko ubujura muri aka gace bukorwa n'amatsinda y'amabanda banitwaje ibirwanisho burushaho kwiyongera bityo ngo urupfu rw'uyu rushobora kubera n'abandi somo amacupa ibyuma amabuye umva ni ikibazo gikomeye abambura amatelefone abatuniga umva ni ikibazo giteye inkeke ni ukuvuga ngo kereka inzego zo hejuru arizo zibaye zitucungira umutekano yenda bakaba bari kumwe n'abanyerondo ariko abanyerondo ntago babashobora abajura nabonye ntago bashoborwa n'abanyerondo twabyakiriye neza cyane yenda n'abandi babibonye yenda batinya donc yari yarafunzwe bagamufunga bakamufungura bakagira gute ngo bari basigaye bamufata bamugeze hariya igikondo bakavuga ngo niba ari uyuwe ngo ntimukirirwemo mutuzanira bari baramuhaze donc yari ruharwa uwo nguwo uwo barasihariye twe twabyishimiye ahubwo twe twasaba ngo bikomeze umunyamabanga nshingwa bikorwa w'akagari ka Kabeza ingabira Rufonsine avuga ko ikibazo cy'ubujura muri aka kagari kizwi ndetse ko n'uyu musore warashwe yari mu bakekwaho kugira uruhare mu bikorwa by'ubujura buvanze n'urugomo bikunze kugaragara muri aka gace mu gitondo nibwo twamenye ko ari umujura kuko bafite inzira yica ijya mu cyahafi uturutse mu mujyi ugana hahoze gereza ubwo icyo tugiye gukora ni ugufatanya n'inzego z'umutekano polisi tugakomeza kubibutsa tubereka amaliste dukora urutonde rw'abakekwaho ubujura kuko icyagaragaye nejo bundi nuko abaturage bagerageje gutabara mugenzi wabo nubwo nabo babakomerekeje TV na Radio 1 byagerageje kuvugisha umuvugizi wa polisi y'u Rwanda ngo agire ibyo atangaza kuri iyi nkuru gusa ntiyabashije kuboneka kugeza ubwo iyi nkuru yamaraga gutunganywa hirya no hino mu mujyi wa Kigali hamaze iminsi humvikana abaturage bavuga ko babangamiwe n'ubujura bukorwa n'udutsiko tw'amabandi tuba tunitwaje ibirwanisho birimo n'ibikomeretsa TV na Radio 1 bikurikirana iyi nkuru no mu murenge wa Gitega hari abaturage bari bamaze kwamburwa n'abajura bavuga ko bari bitwaje ibyuma bikomeretsa ikibazo abaturage basaba ku ego zibishinzwe zikurikiranira hafi ngo dore ko kirushaho kwiyongera ibishobora no kujya bihitana ubuzima bw'abaturage Dieudonne Nshimiyimana TV1